nanone nongeye gufata umwanya kugira ngo twongere dusangire amahirwe Imana yaduhereye mu ijambo ryayo. Nshuti bavandimwe, igihe Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, nitukashake kurisimbuza ibyacu, kuko ibyacu birashira ariko ijambo ry'Imana rihoraho iteka ryose. Gufata umwanya ukaha Imana mu bugingo bwawe ni inyungu yawe bwa mbere, kandi ibyanditswe byera niho Imana yageneye ivuganira natwe. Ni byiza rero ko mu buzima bwawe busanzwe, mu byo ukora wigenga cyangwa utigenga, ukwiye gufata uwo mwanya kugira ngo Imana ikuganirize. Gutumirwa n'Imana kugira ngo mugirane ikiganiro wabirutisha iki? Abakomeye bo mu isi iyo badutumiye twumva bitunejeje, tunabibwira abantu, ariko umwami w'ijuru n'isi, umugenga w'ibyibaho byose, aratutumira, araturarika ngo tuze atuganirize, aduhe inama yatuma ahazaza hacu hadaba mu mubabaro w'iteka. Niyo mpamvu rero nongeye gufata uyu mwanya kugira ngo ijambo ry'Imana, impano Imana yaduhaye, twongere dusangire amagambo y'ubugingo aririmo. Tugiye kongera dufata umwanya dusaba Imana ngo icyubahiro cy'Imana kimanukire kubana natwe igihe turimo twiga ijambo ry'Imana. Twebwe muri kamere yacu ntabwo ijambo ry'Imana dushobora kuryumva, kuko hari imbaraga irwanya iby'Imana iturimo. Ariko iyo umucyo uvuye ku ntebe y'ubuntu urasiye umutima, uwayoboye abaryanditse akabana natwe, ukuri kw'ibyanditswe byera kuraduhishukira. Niyo mpamvu nifuza ko twabanza tugasaba Imana ngo ibe umwigisha wacu mukuru. Dusenga Imana. Data wa twese, Mana yacu, tugushimiye ko icyaduhesha ubugingo wagikoze. Nta yindi mpano isi yaduha irenze iyo waduhaye y'umucunguzi. Uyu mwanya tukaba dufite ibyiringiro by'ubugingo, cyangwa se twifuza ko ibyo byiringiro byaba ibyacu. Ngwino wongere tubere umwigisha mukuru, kandi biri mu isezerano dusezeraniye, natwe duciye bugufi ngo tuyobore mu izina rya Yesu. Ejo twari turimo twibaza ku kibazo cy'ukuntu abantu bashobora gucogora kandi ibyo bamaze imyaka bashaka bari bagiye kubigeraho. Nyamara ntabwo ari amagambo y'umubwiriza. Birashoboka ko nawe icyo gihe cyakugeraho ugacika intege, ukananirwa. Aho ngaho ushaka kunanirirwa niho Imana ikubwira ngo jya mbere. Uyu munsi nanone ndagira ngo twerekeze ikiganiro mu ijambo ry'Imana dushingiye ku gitabo cy'umubwiriza. Igitabo cy'umubwiriza harimo amagambo ngira ngo tuganireho. Igice cyaho ni igice cya mbere ku murongo wa 9. Ni ijambo rinashingiyeho icyigisho cyacu, amateka azisubiramo. Igitabo cy'umubwiriza igice cya mbere umurongo wa 9 aravuga ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru. Tugiye kureba ni iyihe mpamvu abantu benshi bakunda kubogamira ku ruhande rwo kurwanya Imana. Mu gitabo cyo Kuva igice cya 32, Abisiraheli Imana ikoresheje imbaraga zayo ikabavana mu maboko ya Farawo, aho bari mu buretwa twagiye tubibonaho, badashobora kwicungura. Imana yaraje irahabakura. Ariko nanone umwana w'umuntu arangwa no kurwanya Imana, abishaka atabishaka, kubera ko turi mu butware bwa kamere. Icyo gice cya 32 haratwereka ukuntu Abisiraheli bageze ku rwego bibagirwa Imana yabayoboye ikabavana mu Egiputa. Uko kwibagirwa kujya kuba ku bantu batandukanye mu bihe bitandukanye.
igice cya 32 umurongo wa mbere. Abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, bateranira kuri Aroni baramubwira bati, haguruka uturemere imana yo kutajya imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo yabaye. Ntabwo barimo bemera ko ari Imana yabavanyeyo, babyise ibya Mose. Kandi uwo mwuka ntabwo wafashe Abisirayeli gusa, n'uyu munsi ibyanditswe byera bibumbuwe baravuga ngo ni amategeko ya Mose, bakirengagiza mbese amagambo Imana yahaye Mose yitwa ya Mose gute. Uwo ni umwanzi urwanya iby'Imana, urwanya ijambo ry'Imana. Aho bavuze ngo wa muntu Mose, baragaragara ngo batanamuzi rwose, ntabwo tuzi icyo yabaye. Kandi bati niwe watuvanye mu Egiputa. Ariko se koko ijambo ry'Imana ritubwira yuko Mose ari we wakuye Abisirayeli mu Egiputa? Igice cya 20 cyo mu gitabo cyo kuva umurongo wa mbere n'uwa kabiri haratubwira ngo Imana ivuga aya magambo yose, ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cy'Egiputa mu nzu y'uburetwa. Aya magambo Imana yari yarayabwiye Abisirayeli, kandi igihe yavugaga barayemeye. Ariko ni gute guhinduka kubayeho bakavuga ko ari Mose wabavanye mu Egiputa? Nimba hari ikibazo gikomere umwana w'umuntu ni ukwiyobagiza ukurazi. Cya gice cya 32 umurongo wa 2, Aroni asa nkaho yatekereje ko bari mu gukina, abashyira igisa n'ikigeragezo imbere ngo ahari wenda ibyo abaka nibiba ari amananiza bikabananira ntacyo bamutwara. Aroni arababwira ati, umurongo wa 2, mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu, muzinzanire. Abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo, bazishyira Aroni. Arazenda zishyira mu gifite ishusho ashaka, aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa. Baravuga bati, iki ni cyo Mana yawe wa bwoko bw'Abisirayeli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Umwana w'umuntu aho asimbuza Imana rurema ikigirwamana gikozwe n'amaboko y'abantu, kugeza ubwo batangaza ngo iki ni cyo Mana wa bwoko, iyi niyo yakuvanye mu Egiputa, ikigirwamana Aroni abaremeye. Kandi ahangaha ndagira ngo twumve neza, ese iki kigirwamana yabakoreye Bibiliya itubwiye ko yakivanye mu ki? Yakivanye mu mazahabu bari barakozemo impeta barazambara. Mose yari yazamutse ahamagawe n'Imana ngo imuhe amagambo ashyira Abisirayeli. Yashaka kugirana isezerano n'ubwoko bwayo, kandi iryo sezerano ryagomba kuba isezerano ridakuka mu bihe byabo byose. Mose igihe yari arimo kumanuka umusozi, uruhande rwose rw'Abisirayeli rwari rwagiye mu ruhande rwa Satani. Mbese wowe uri mu ruhande rwande? Amateka azisubiramo. Igice cya 32 cyo mu gitabo cyo kuva umurongo wa 26 aravuga ngo Mose ahagarara imbere yaho babambye amahema, aravuga ati, uri mu ruhande rw'Uwiteka wese ansanga. Abalewi bose bamuteraniraho. Imana ibwira Mose ngo bahitishemo. Uko guhitamo, ubishaka utabishaka, kugiye gushyirwa imbere yawe. Ahubwo ikibazo, uri mu myiteguro yo kuzahitamo uruhe ruhande?
ndagira ngo mbwire ngo abazaba mu ruhande rw'Uwiteka bizaba ngombwa yuko babihamya. Abisirayeli bose imiryango 12 yari yagiye mu ruhande rwa Satani. Kuki igihe cyose umugabane mutoya ari we uba mu ruhande rw'Imana? None se wowe uri muhe mugabane? Uri mu ruhande rw'Imana cyangwa rw'isi na Satani? Ndagira ngo aho ngaho uhatize ibitekerezo, kuko imbere yawe ugiye guhura n'amahitamo agusaba kugira uruhande uhagararamo. Iyo ugiye mu gitabo cyo kubara igice cyaho cya 13 umurongo wa 26, nanone abise bacyashyirwa imbere amahirwe yo kugaragaza nimba bizera Imana rurema. Nyamara nanone nukurikira iri jambo icyo rivuga, urasanga ko umugabane munini urangwa no gutsinda. Nuzifuze kwibwira yuko ahari ubwinshi bw'abantu ari naho hari ukuri. Ukuri ni ijambo ry'Imana, ntabwo ukuri ari abantu nubwo baba benshi gute. Basohoye basanga Mose na Aroni, abo ni Abisirayeli. Mose yari yatoranyije imiryango 12 mwo abakuru ngo abohereze gutata igihugu cy'i Kanani, kubera ko bahoraga ari bo bagorana. Bumvisha Abisirayeli yuko Mose abagora, abajyana mu gihugu we azi ariko bo batazi. Bahoraga babangamirwa no kumva Mose abayobora ababwira ibyo badashaka kumva. Imana ibwira Mose, iramubwira ngo fata abakuru b'imiryango uko ari 12 ubohereze gutata icyo gihugu nzaguha. Mu bagiye harimo Yosuwa na Kalebu. Igihe bari bagiye gutata igihugu, nta kibazo bagiriye mu butasi bwabo, nta muntu wigeze agira icyo abatwara. Imana yarabarinze, icyabagenzaga baragikora. Ariko bagarutse, umurongo wa 26 w'igice cya 13 cyo mu gitabo cyo kubara haravuga ngo basohoye basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisirayeli ryose i Kadeshi mu butayu bwa Parani. Bababwirana n'iteraniro ryose ibyo babonye, babereka na za mbuto z'igihugu. 27 batekereza Mose bati, twageze mu gihugu wadutumyemo, n'ukuri koko n'icy'amata n'ubuki, ngizi imbuto zacyo. Ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko, kandi imidugudu yabo igoteshejwe inkike z'amabuye, kandi ni minini cyane, kandi twabonyeyo Abanaki. 29 Negebu, Abaheti n'Abayebusi, Abamori batuye mu misozi, Abanyakanani batuye ku nyanja no mu bibaya bya Yorodani. Nuzajya usoma ijambo ry'Imana cyangwa se uganira n'umuntu ukumva azanyemo ijambo ngo ariko ujye ubyitondera cyane, kuko bishoboka ko icyo agiye gukubwira gihabanye n'icyo mwaganira. Bazanye ijambo ariko ku murongo wa 28 bararikoresheje. Bari bamaze kugaragaza ko igihugu bakigezemo ndetse babonye n'ubwiza bwacyo, ntabwo bari kubisha ngo bishoboke, ariko bibitsemo ibanga ryitwa kutizera, nubwo ibihamya bashakaga babibonye. Imana yagira ngo ikize Mose guhora bavuga ngo wa muntu Mose, noneho ibyo yababwiraga baba ari bo babyibonera babyizere ku giti cyabo. Ariko nanone Imana kugezaho ijambo ryayo ntabwo ikwizerera. Iyo imaze gutanga ibihamya byose byo kugira ngo ikwizeze, nta kindi gukorera, bisiba bisigariye wowe kwizera ijambo ry'Imana uko Imana ari kubwira. Umurongo wa 30 hari itandukaniro. Mu bagiye 12, Yosuwa na Kalebu bari bafite umutima uhabanye n'uwabo bantu. 30 Kalebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati, tuzamuke nonaha tuhahindure, kuko tubasha rwose kuhatsinda. Ariko ikibazo, abantu bari bateze amatwi, bari bafite umurongo wo kutizera ijambo ry'Imana ryavuze.
binyuze muri ba bandi bitumiye bo ubwabo. Ntabwo Mose yigeze ajyana n'abandi kuko we yari yizeye ko ijambo ry'Imana ryabwiye Aburahamu, Isaka na Yakobo. Ntabwo ari mu murongo w'abashidikanya iby'Imana. Abantu igihe bari bagiye rero gutata, iteraniro ryasigaye aho ryari ku murongo uvuga ngo ariko ubundi Mose atujyanayo. Niyo mpamvu Kalebu yababwira ati nimutuze kandi iby'Imana yavuze izabisohoza, ahubwo twizere Imana izaduha icyo gihugu. Umurongo wa 31 w'igice cya 13. Maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati nitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko. Ntabwo ari ikibazo cyavutse kuri rya teraniro ryasigaye mu butayu, ahubwo abajyanye na Kalebu, abajyanye na Yosuwa bari bibitsemo kudashaka kujyayo. Nibo bitambitse imbere y'iteraniro bibaza bati ese iteraniro byaramuka ryizeye ibi bintu ko twasigara mu kibazo. Bahita bitambika imbere ya Kalebu wijeje abantu ko iby'Imana yavuze ari ukuri. Baratanguranwa baravuga ngo oya, ibyo bintu ntibishoboka, ntabwo byashoboka, ntabwo twatsinda aho hantu. Abantu nabo kuko babogamira ku ruhande rw'ubwinshi bw'abantu, bibaza icyo Kalebu avuze kandi imitima yabo yari hafi kubyizera. Niyo mpamvu ngira ngo mbabwire ngo muyobozi uzagira amahirwe yo gukurikira ibi byigisho, uzirinde kuba inkomyi yabo uhagarara imbere, kuko hari ukuntu bagufite bizeza ijambo ry'Imana, ariko se uzaribizeza ute nimba nawe kuryizera bigukomereye? Icyo nicyo kibazo. Aho rero abantu bamaze kugaragariza Kalebu yuko batizeye icyo yababwiye, ariko biturutse ku kutizera ko abajyanye nawe aribo bagombaga kuba igihamya gihagije, bakabyizeza abataragize amahirwe yo kujyana nabo. Imana yahaye abayobozi amahirwe atangaje, ibaha ibihamya bihagije, ibaha ijambo ryayo, irishyira mu biganza byabo ngo barigaburire abo bahagarara imbere. Ndakwifuriza kuryizera muyobozi, ndakwifuriza guhindurwa naryo, kuko igihe uzaba ubaye inkomyi yo kutaryizera ntabwo uzazimira wenyine, hari umugabane uzakujya inyuma. Murongo wa 32 w'igice cya 13 cyo mu gitabo cyo kubara haravuga ngo babarira Abisirayeli inkuru y'incamugongo y'igihugu batase bati igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini, abanaki bakomoka ku bantu barebare banini. Twibonaga tumezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo. Abo ni ba bandi 10 bagiye ari abo kwizerwa, ariko ntabwo barimo bavuga icyo Imana yaboherereje. Barimo baravuga ikinyurano n'icyo imitima yayo ibabwira. Hejuru babanje guhamya iby'igihugu ko ari cyiza, ariko ijambo bagiye gusohora rihabanye n'ibyo biboneye. None se uruhande rwinshi niko kuri? Ndagira ngo ubwire ko atari ko kuri, kandi bishoboka yuko nawe wazagwa mu mutego wo kwibaza ngo ese koko aba bantu benshi baba barayobye? Ngira ngo abantu benshi niko bazatekereza. Nyamara igihe Abisirayeli bari bamaze gutakaza amahirwe, Abisirayeli nabo bahinduranye Mose, kuko bagushwe mu mutego n'icyo babatasi 10 baje bavuga. Igice cya 14 cyo muri icyo gitabo cyo kubara uhere ku murongo wa 1. Iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Murongo wa 2, Abisirayeli bose bitotombera Mose na Aroni
n'iterano ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Muvandimwe inshuti, ngiyi ingaruka yo kutizera k'umuyobozi, ngiyi ingaruka yo gushidikanisha abana b'Imana. Kandi iyo ngaruka ntabwo Imana izabibaza abazayigwamo, izanayibaza wowe muyobozi utabwira abantu iby'Imana iguha ngo ubimenyeshe ubwoko bw'Imana. Abisirayeli bose bumvise uruhande rwinshi barubogamiraho, bamaze kurubogamiraho. Ariko dushimira Imana ko igihe cyose batajya bagenda bose, Yosuwa na Kalebu bari mu ruhande rw'Uwiteka. Umuryango w'Abalewi umaze kumva Mose ahitishijemo abantu uruhande bajyamo, ntabwo Mose yigeze aza aje kugira bahata ngo nimujye mu ruhande rw'Imana. Yaravuze ngo abajya mu ruhande rw'Uwiteka ni musange. Itsinda ritoya ariko rihagaze mu ruhande rw'Imana ryarabonetse. Umuryango w'Abalewi wagiye mu ruhande rw'Uwiteka. Uyu mwanya nubwo umugabane munini w'Abisirayeli urimo bogamira ku ruhande rubi, ariko nagira ngo ubwire ngo nibashaka babe bake bagahagara mu ruhande rw'ijambo ry'Imana nacyo bitwaye, ahubwo mwifuriza kuzaboneka muri uwo mugabane. Amateka azisubiramo kandi bizagira ingaruka ku bantu benshi. Ndagira ngo twerekeze isomo mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo. Turahabona amagambo akomeye, kandi ndifuza ko wowe ukurikiye iki cyigisho uri buvanemo isomo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo. Turahabona abantu barakaye bashaka ko Yesu abambwa, kandi ntabwo bari bake, bashakaga kumutanga rwose. Ariko ikibazo ni uko batari barabonye ubumana bwe, ni uko imirimo yakoreye imbere yabo itari ihagije kubizeza uwo ari we. Abantu iyo birunduriye mu mbaraga za Satani arabakoresha. 27:13. Maze Pilato aramubaza ati numvise ko bagushinja byinshi, numvise ko bagushinja byinshi. Pilato yari umutegeka, yari ahagaze ku ruhande rw'amategeko n'ubuyobozi bw'Abaroma. Abayuda baragenda barega ibinyoma Yesu. Pilato amaze kubyumva, nta kindi cyakurikiyeho ni ukugenda akabaza Yesu, kandi akamubariza imbere y'iteraniro amubwira ati numvise ko bakurega byinshi. Ariko ntiyamusubiza ijambo na rimwe, bituma umutegeka yumirwa cyane. Erega abana b'Imana ntabwo igihe cyose ari ngombwa ngo bahore bisobanura. Igihe bari mu ruhande rw'ukuri, ukuri kuratsinda. Iyo umuntu ashatse kurwanira ukuri aba afite ikibazo. Igihe bakushinja ibinyoma, igihe bageze ku rwego rwo kuvuga ibyo utakoze, nurwana wisobanura uzamenye gushidikanya ibyawe. Erega dufite Data wa twese uzi ibyo baturega ko atari ukuri. Erega dufite Imana itagomba kubwirwa iby'abantu, izi bya buri wese. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 2:25, hatubwira yuko Yesu atagombera kubwirwa ibya buri muntu, kuko ibya buri muntu arabizi. None abantu bagiye babwiye Pilato bati uyu muntu arimo arateza umutekano, ndetse hari naho bazanye ibirego ngo arabuza abantu gusora. Kandi ntabwo yari yarigeze agwa mu mutego w'Abayuda bamugerageresheje ikigeragezo cy'umusoro. Yarababwiye ati bya Kayizari mubihe Kayizari, iby'Imana mubihe Imana. Ariko ntibashirwa. Igihe Pilato yaragarutse imbere ya Yesu amubaza ibyo bamurega, Yesu aramwihorera.
murongo wa 15 w'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 28. Muri iyo minsi mikuru uko umwaka utashye, umutegeka yagiraga akamenyero ko kubohorera abantu imbohe imwe iyo bashakaga. Amahitamo azakugera imbere uko byamera kose. Uzanyuzwa imbere ikigeragezo cyo guhitamo ukuri wumvise cyangwa se ikinyoma kizaba kiri mu kunyura imbere. Nanone Adamu na Eva, aya mahitamo yabanyujijwe imbere ntabwo azabura kukugera imbere nawe, kuko nawe uri umwe mu bakomoka kwa Adamu. Imana yabwiye Adamu aho amahirwe yo kubaho no kurama no mu bwiza no mu munezero azayakura, ko ari mu kumvira ijambo ry'Imana. Ariko umushukanyi yaramwegereye amuzanamo undi mutima wo gushidikanya ijambo Imana yamubwiye, maze ayo mahitamo amugeze imbere, Adamu yisanga agiye mu ruhande rw'umwanzi. Murongo wa 16 w'icyo gice cya 27 cya Matayo. Icyo gihe bari bafite imbohe y'ikimenywa bose yitwaga Baraba. Nuko bateraniye Pilato arababaza ati, uwo mushaka ko mbabohorera ninde? Ni Baraba cyangwa ni Yesu witwa Kristo? Kuko yamenye yuko ishyari ari ryo ribamutangishije. Umva ikibazo hano kiri. Pilato yamaze kumenya ko ishyari ivuga butumwa Yesu yabwirije, uko yakizaga abarwayi, abatambyi n'abayobozi b'idini n'abafarisayo bagiye kubona bisanga abantu batakibemera, abantu batangiye gutekereza kuri uwo mwigisha mukuru, dore ko yabwirizaga nabo ubwo bakisubiriramo ngo ntabwo abwiriza cyangwa ngo yigishe ngo amere nk'abanditsi n'abafarisayo. Ibyo byazamuye ishyari mu mitima y'Abayuda. Baribaza bati, uyu twamwikiza gute kugira ngo inyigisho dusanganywe kandi zidahindura umutima tuzigumane? Maze ishyari riragenda rirabyuka mu mutima, nk'iryo Kayini yagiriye Abeli igihe bari bashyizwe imbere gutamba. Igitambo cya Abeli kimaze kwemerwa, Kayini byamusabye kurakara cyane, agira ishyari, atari uko ibitambo yabibuze ngo ahubwo kuko igitambo cya Abeli cyemewe, icya Kayini nticyemerwe, kuko kitari kirimo kwizera, nticyari kirimo kumvira Imana, nticyari kirimo guca bugufi, nticyari kirimo kwihana. Ishyari rirazamuka. Mbese bishoboka yuko ababwiriza bashobora kugirira ishyari bagenzi babo? Ese bishoboka yuko umuyobozi ubwiriza ijambo ry'Imana abizera bakamunezerera bishobora kuzamura ishyari mu bo bayoborana? Igisubizo ni yego, kuko amateka aragaruka. Murongo wa 19 w'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 27. Kandi ubwo yari yicaye ku ntebe y'imanza, umugore we amutumaho ati, umugore wa Pilato amutumaho ati, nugira icyo utwara uwo mukiranutsi, kuko naraye ndose byinshi kuri we byambabaje. Ikimwe mu bizaranga abantu b'iminsi imbere ni ukutizera ubuhanuzi bw'Imana. Umugore wa Pilato ntabwo yari asanzwe ari mu bantu bumvira Imana, bakomeza amategeko y'Imana, ntiyabonekaga mu muryango w'Abayuda, ntabwo iby'agakiza yari abisanganywe. Ariko marayika w'Uwiteka amugenderera nijoro ngo arebe ko yaza gukiza umugabo we Pilato. Imana yashakaga no gukiza ubugingo bwa Pilato. Pilato yari yamaze gutangaza inshuro zirenga imwe yuko nta cyaha yabonye kuri Yesu, kandi akurikije n'amategeko y'Abaroma n'ibirego Abayuda bamurega, nawe ubwe ahamya ko Yesu nta kibazo afite. Ariko iyo amahitamo ashyizwe imbere y'umuntu, haba ubwo bigora abantu guhitamo. Ushobora kugaragara nk'aho wumvira Imana, ushobora kugaragara nk'aho ijambo ry'Imana burya uryemera, ariko uzabimenya igihe uzashyizwe imbere amahitamo yo kwemera ukuri cyangwa kuguhakana. Aha rero Pilato ubuhanuzi bumugeraho,
bumumenyesha ngo nyamuntu uramenye mugabo wanjye utazimiza ubugingo, kandi no hejuru batubwiye ngo nawe yamenye ko ari ishyari abayuda bafite. None n'umugore we agarutse aje kumubwira ngo uyu muntu naraye ndosibye ni umukiranutsi, ntugire icyo umutwara. Nyamara Pilato yari afite ikibazo kimukomereye, yari amaze igihe kirekire agenda agwa mu makosa ku buryo ikindi kirego cyari gusubira kwa Kayizari umutegeka mukuru, umwami mukuru, kirega Pilato ntabwo cyari kongera kumusiga ku ntebe. Aribaza rero, umurongo wa 20 haravuga ariko abatambyi bakuru n'abakuru boshya abantu ngo basabe Baraba bicishe Yesu. 21 nuko umutegeka yongera kubabaza ati muri abo bombi uwo mushaka ninde nkamubabohorera? Basubiriza icyarimwe bati ni Baraba. Muvandimwe inshuti, igihe wahawe cyo kwiga ijambo ry'Imana, igihe kirageze ndetse kirasohoye ngo ugaragaze ko ishuri wigiyemo ryagize umumaro mu mutima. Igihe kirageze ngo umucyo Imana yaguhaye uwugaragariza abatuye isi. Erega nusoma igice cya 3 cya Daniyeli, igihe Nebukadinezari yari yararitse abantu benshi akabazana mu kibaya cya Dura, Imana yari igiye gushyira ukuri kwayo ahabona, kandi abantu bagomba kugaragaza ibyo bizeye. Ariko ikibazo, kuki abantu bakeya aribo bakunda kuboneka mu ruhande rw'iby'Imana? Icyo ngicyo uzakomeza kukibaza, kandi ndagira ngo nawe ugitekerezeho igihe icyo kigeragezo kitarakugeraho. Mu gitabo cyitwa ibizaba mu isi y'imperuka cyangwa se ibyaduka byo mu isi y'imperuka, ku ipaje 145 ku kagingo ka 504 baravuga ngo ubu abari mu ruhande rw'ukuri barahamagarirwa guhitamo ari ukwanga burundu ijambo ry'Imana, ari no guhara umudendezo wabo. Turamutse twumviye ijambo ry'Imana tukemera n'imigenzo n'imihango y'abantu, twazashobora gukomeza kubana n'abantu, tugura tukagurisha no kubona uburenganzira bwacu bwubahirijwe. Dufashe ukuri twari dufite tukakongeraho imihango n'imigenzo by'abantu, twabona umudendezo wacu, twabona amahirwe yacu adakozweho. Ariko bizaturuka kuba twavanze ukuri n'ikinyoma, kandi bidashoboka. Ariko nituramuka dukomeje kumvira amategeko y'Imana, bishobora kuzatubyarira gutakaza uburenganzira bwacu, bitewe n'uko abanzi b'amategeko y'Imana bihurije hamwe kugira ngo bashenjagure amahitamo yihariye y'umuntu mu bigendanye no kwizera mu by'iyobokamana no kugira ngo bagenzure imitima ihane y'abantu. Nituramuka twemeye ko Imana yandika amategeko yo mu mitima yacu, kandi tukanagerekaho kumenyesha abantu iby'uko iby'Imana bidahinduka, tuzatakaza amahirwe twari dufite, tuzatakaza uburenganzira bwacu ku isi, tuzashinjwa ibyo Yesu yashinjwe. Kuri iyo paje ku kagingo ka 506, Satani aha abantu ubwami bw'iyi si iyo bemeye kugandukira ubutware bwe. Nibyo abantu benshi bakora, ntabwo ari iby'abantu bake, nibyo abantu benshi bakora. Iyo babonye hari inyungu nyinshi n'ukuri kw'Imana, bahitamo kubogamira ku ruhande rw'inyungu z'isi. Nibyo abantu benshi bakora, bakazibukira batyo ubwami bw'ijuru. Ikirushijeho kuba cyiza ni ugupfa aho gukora icyaha.
ibyiza ni ugukena aho kwiba, ibyiza ni ugusohoza ni ugusonza aho kubeshya. Ni amahitamo Imana igushyize imbere. Imana irashaka kuguhitishamo ukuri kandi imaze igihe kirekire ikukugezaho. None mbese muvandimwe wanjye, ukurikiye iki cyigisho urahitamo nde? Urahitamo kuba mu ruhande ruhe? Ese urirengagiza ukuri Imana yaguhaye? Ntabwo mbikwifuriza, ariko nabyo birashoboka. Ndagira ngo tugaruke ku byanditswe byera, kuko iri jambo ni ryo muyobozi wacu. Abantu benshi bararikunda, ariko bibasabye kugaragariza abatuye isi ko baryizeye ko, bakaba bakwemera no gukena, bakaba bakwemera no kwangwa n'abantu, bakaba bakwemera no gusuzugurwa n'abantu, haba ubwo batinya kurihamya. Kandi iyo batinye kurihamya, bishoboka ko byabaviramo ingorane yo kuvuga ngo turabura ubugingo cyangwa se turahitamo ubugingo. Aho twongeye tumve neza Matayo 27:41 hari ijambo ngira ngo utindeho cyane. Abatambyi bakuru n'abanditsi bakuru nabo bashinyagura batyo, yakijije abandi nabasha kwikiza ko ari umwami w'Abisirayeli, namanuka ave ku musaraba, nonaha natwe turamwemera. Yiringira Imana, ngaho nimukize nonaha niba imukunda, kuko yavuze ati ndi umwana wayo. Wari uzi ko uku guseka abana b'Imana bizagaruka? Ntabwo ari kera. Nuhagarara mu ruhande rw'ijambo ry'Imana, ndagira ngo ubwire ngo n'Imana izaba ihagaze mu ruhande rwawe, kandi ubyizeye, kuko yabisezeranye no kubikora izabikora. 44 haravuga ngo n'abambuzi babambanywe nawe nabo bamutuka batyo. Yesu yari ari hagati y'abambuzi, ariko hagati y'abambuzi Yesu yari ari, waba usobanukiwe hariho imbere yawe ko nawe ugiye kuhagera. Nusoma neza uzasanga ko ijambo ry'Imana bivuga ko Yesu ari umwami w'isabato. Ni umwami w'isabato, ntabwo ari umwami w'icyumweru, ntabwo ari umwami w'umunsi abantu bita ku wa gatanu. Ariko imbere yacu hagiye kuvuka ikibazo gikomeye cyane, uko Yesu ari umwami w'isabato akaba agiye kubambwa hagati y'abantu babiri, kandi abo bantu babiri ntabwo bazize ukuri ko mu ijuru. Bo bafatiwe mu cyaha, bagomba guhanirwa ibyo bakoze. None kuki Yesu batamubambye ukwe, bigasaba ko ashyirwa hagati yabo? Kuki atashyizwe ku ruhande ngo baraba abari ujya hagati? Icyo ngicyo waba waragitekerejeho? Nimba utaragitekerejeho, ndagira ngo uyu mwanya ugitekerezeho, kuko kirakomeye. Ntabwo umwami w'isabato yabambwa ngo isabato irekeraho. Nshuti muvandimwe, iyo ugiye mu gice cya 2 cy'itangiriro, ubona ko isabato ari umunsi wejejwe n'Uwiteka, kandi ni impano Imana yahaye abatuye isi, ngo igihe bagiye mu isabato babe bahamiriza abatuye isi ko bizeye ko Imana ari umuremyi, atari umuremyi w'ibiriho gusa, ahubwo ari n'umuremyi w'imitima mishya mu bugingo bwabo. Abatuye isi nabo, kubera ko umwanzi yamanukiye isi afite uburakari, kandi aje kuyobya abari mu isi, yayobeje Adamu, ayobya Eva, ayobya Kayini, ndetse n'uruhererekane rurerure. Abantu bagenda bajya mu kinyoma cye. Nabo baricaye bati ntabwo twemera isabato, nubwo yanditse mu byanditswe byera. Twibukiranye ko umugore wa Pilato yamuhaye ubuhanuzi bukomeye. Nawe ushobora kuba warize ibyanditswe byera, ukabona yuko muri Bibiliya yawe nta hantu handitse ngo wibuke kweza icyumweru, ntahahari. Ariko
kubera amahitamo ari mu kunyuzwa imbere y'abantu, umugabane munini cyane wahisemo kujya mu ruhande rw'ikinyoma, bemera gusenga ku munsi Imana itahaye umugisha. Ariko vuba aha cyane abantu bagiye kwita uwo munsi umunsi w'umugisha, kuko we uzezwa n'umuntu utarejejwe n'Imana. Nibigusaba guhitamo uzahitamo iki? Ndagira ngo aho ngaho uhatekereze. N'abambuzi babambanywe nawe nabo bamutuka batyo ngo ikize. Uyu munsi ndagira ngo mubwire ko isabato nayo igiye kugaruka ihagaze mu mwami nyirayo yari ahagazemo. Tubona yuko hari abantu bemera kuruhuka imirimo yabo ku munsi bita ku wa gatanu, ariko Bibiliya yo ikayita ku wa gatandatu. Nanone tubona isabato Imana yejeje igaha umugisha, ikayiha Abisiraheli, ikayiha n'abatuye isi ngo Abisiraheli bayimenyeshe abantu. Ariko abantu yakumva baravuze ngo ni isabato yari iy'Abayuda, ngo amategeko yari ay'Abayuda. Nge ndakubwira ngo nimba uhagaze n'amaguru yawe neza ko isabato ari iy'Abayuda, amategeko akaba yari ay'Abayuda, na Yesu Kristo mubarekere, kuko nawe yari uwo mu Isiraheli, yari uwo mu muryango wa Yuda. Wibatwarira Yesu ngo noneho amategeko uyabagumisheho. Kandi nimba wemera ko amategeko yari ay'Abayuda, amasezerano ari mu ijambo ry'Imana wiyagira yawe nayo araba ay'Abayuda. Urabihitamo? Yemba utabihitamo rero, emera ukuri kw'ijambo ry'Imana kuguhindura. Nicyo nakwifuriza. Uyu munsi turabona isabato iri hagati y'umunsi bantu bita ku wa gatanu, ndetse ikaba hagati y'umunsi wa mbere w'icyumweru. Iri hagati nk'uko Yesu nawe yari ari hagati y'abo babambanywe Bibiliya yise abambuzi, kandi niko biri koko. None uyu munsi abantu bagiye guhitamo, kandi Pilato ntabwo ari we wibwirije ngo ngende mbambe Yesu, ntabwo ari we wabitekereje, ahubwo Bibiliya yatubwiye ngo abantu baraza bafata umutegeka w'Abaroma baramubwira bati turashaka ko Yesu abamba ukabohora Baraba. Ni ikibazo gikomeye. Amatora y'Abaprotesitanti agiye kuzahaguruka yongera asange umutegeka w'Abaroma, bamubwire bati hagati y'iminsi 3 yo gusengwamo n'abantu batandukanye turashaka ko isabato ibamba. Uzahitamo iki? Ushobora kuba utari wabitekerejeho, ariko bigiye kunyuzwa imbere yawe. Kandi hagomba kugira abantu basanga umutegeka w'Abaroma, ariko kugira ngo bizumvikane neza, ntabwo hazagenda umwe, ntabwo hazagenda babiri. Oya, iyo ugiye mu Byahishuriwe igice cya 17 ugasoma neza icyo gice, usanga ko Kiliziya Gatolika ifite abakobwa yita abakobwa ba Babuloni. Kandi twagiye tubona yuko amahitamo uruhande runini ari rwo isi yemera ko ruri mukuri. Ntuzizere ko ubwinshi bw'abantu ari nako kuri, cyangwa se ukuri kw'Imana kuzagibogamira ku ruhande rw'ubwinshi bw'abantu. Ubu abantu bagiye guhaguruka rero. Ikibazo ukwiye kwibaza ni ko isi ifite amadini menshi, kuki bose bahurira ku munsi wa mbere w'icyumweru? Kuki ariho bahurira? Ikirimo gikorwa ni iki? Ikirimo kitegurwa ni iki? Ikiri inyuma y'ibyo bintu ni iki? Nuko igihe umutegeka w'Abaroma azashyirwa imbere guhitishamo abantu bazavuga bati umunsi wa gatandatu, umunsi w'isabato Imana yejeje igaha umugisha, n'umunsi wa mbere w'icyumweru, ngaho nimuhitemo. Hazahamagarwa abantu ngo bahitemo, kandi abazahamagarwa ni abatuwe basenga, ni abanyamadini. Uribaza ko ushingiye ku cyigisho aho kigeze, abenshi ari abana bazavuga bati oya, isabato ni ibambwe,
turashaka ko utubohorera abaraba bifuzaga kuba mu isi y'abanyabyaha, kuko kuba mu isi irimo umukiranutsi nka Yesu ntabwo bari babyiteguye, ntabwo bari babyiteguye. niyo mpamvu bifuzaga yuko Yesu yabakurwamo bagasigarana n'amabandi yabo ntihagire ikibazo. wari uzi ko imbere aho tugana ubuhanuzi butwereka ko imfungwa nyinshi zigiye kuzataha maze amagereza agashyirwamo abantu b'Imana? Urabyiteguye? bazaba bakoze iki? bazaba bakoze iki? kagira ngo ubwire ngo muvandimwe, gutinda ku bwinshi bw'abantu ntuzagwe muri uwo mutego. kandi ukuri ni uko Imana ishaka gukiza ubugingo bwawe nawe. Igitabo cy'intambara ikomeye ku ipaje 422 haravuga ngo kwisuba iheruka, ubwo igihe cy'ishungura kizaba kigeze, abagize ijambo ry'Imana umuyobozi w'ubugingo bwabo bazagaragara. mu gihe cy'impeshyi ntushobora gutandukanya ibiti bihorana ibibabi bitoshye n'ibindi biti, ariko iyo umuyaga w'urugaryi uhindukiye, ibiti by'amababi atoshye ntibihinduka igihe ibindi byashizeho amababi. uko niko n'abambaye ishusho y'ubukristo ntawashobora kubatandukanya n'abakristo nyakuri muri iki gihe, ariko igihe kiri hafi itandukaniro rikagaragara. iryo jambo ryumve neza, paje 426 nanone kwisubira hasi. ubwo umugani uteye ubwoba uzaba wegereje, inteko nini y'abantu bavuga ubwabo ko bizera ubutumwa bw'abamarayika batatu, ariko bakaba batarejejwe binyuze mu kumvira ukuri, bazava ku kejo maze bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. ubwo bazifatanya n'ab'isi kandi bagahuza nabo imigambi, bazaba babona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye, aricyo ruhande rurimo benshi. vani mu nshuti, aya mahitamo agiye kukunyuzwa imbere, kandi amateka azagaruka. niyo mpamvu ngira ngo iri jambo urigire umuyobozi wawe. numara kurigira umuyobozi wawe, wemere rihindure ubugingo bwawe, kuko nujya mu ruhande rw'Imana, Imana izajya mu ruhande rwawe kandi izaguhagararaho. uko ni ukuri kw'ibyanditswe byera. ntabwo Imana yacu ihinduka, ntabwo ari umuntu ngo none winyuza. ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 8 umurongo wa 31 haravuga ngo, nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. 32 namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. ndakwifuriza guhitamo ijambo ry'Imana, ndakwifuriza kuyoborwa naryo, kandi imbaraga y'Imana ihindura umutima yanyuze mu byanditswe byera, uyemerere ihindura umutima wawe. uruhande rwa benshi rugiye kugaragara, benshi mu bemera ubutumwa bwiza ariko batarahinduwe nabwo, akabo kagiye kuboneka. amahitamo agiye kukunyuzwa imbere, ugaragare ko ijambo ry'Imana waryigaga atari ugukurikira abandi. kandi nubona uhagaze mu ruhande rw'ijambo ry'Imana, ahazaza hawe uzashyire mu biganza by'Uwiteka. mwifurije kuryakira, mwifurije kuyoborwa naryo, kandi Imana yo mu ijuru yaryandikishije, iryandika mu mutima wawe. uko kuri kuririmo kuguhindura umwana w'Imana by'ukuri, nibyo mwifurije, nanjye byifuriza ngo Imana idushoboze kubyakira mu izina rya Yesu. reka twongere dushima Imana. Data wa twese, Imana yacu, urakoze kuko uhagarikira ijambo ryawe. imbere yacu hagiye kuboneka amahitamo. hari iminsi 3 abantu benshi basengaho, nyamara umugabane munini ugiye guhitamo ko isabato y'Imana y'Uwiteka, Imana waduhaye yigizwayo, hagasimbuzwa umunsi w'imimbano w'abantu. reka ijambo ryawe tuzarigira umujyanama wacu, kandi guhera ubu ritangire rituyobore guhitamo uruhande rw'Imana mu izina rya Yesu.